uyu mugoroba radio yanyu yabateguye umukino witwa ukandagira gahungu naho nyoro. Nimukurikire umukino. Rwose noneho ntabwo ndi bugacyura pe. Amadosiye ni menshi, sindamenya ngo ateye ngahera hehera. Saa sita iragera ntacyo nari nakora ndabibona. Kanza ariko banza nivuganire n'uyu muntu. Akose uriya mugabo ko ari mwiza, ariko koko tuzamenyana dute? Ngiye kuwuteka ndebe. Ariko se ko afite umugore we, ndawuteka uzavemo iki? Ati buriya se sinshobora kumumutwara ko numvise ko n'umugore we nta n'agashuri yigire. Ntapfa uwavutse. Ariko ngo akora muri minisiteri y'imirimo ya leta n'ibikoresho. Na nimero ze barazimbwiye. Reka mutelefone ndore. Alo? Hano ni muri minisiteri y'imirimo ya leta n'ibikoresho. Mwaramutseho? Mwaramutse. Mushobora kumbonera Bahimba? Muraho se? Ni mwe nashakaga? Mbafitiye ubutumwa. Hano ndi muri majerwa igikondo. Sinzi ko munsi. Nitwa Caroline. Seko nziza? Hanyuma se ubwo butumwa ni ubwanyu? Simvugira muri telefoni. Ni uwabantumyeho. Ahubwo mubonye uko twabonana mwashaka nkabubagezaho. Banze ndebe porogaramu uko imeze nari mfite umunsi. Ariko si. Oye. Urabizi? Ubu ni mu masaha ya nyuma y'akazi. Birashoboka. Njyewe ntuye mu mazu y'abakozi bamajerwa. Inzu yanjye ni nimero 7. Igikondo. Ubwo bishobotse mwaza kuhansanga. Nta kibazo. Niba mugeze ho saa kumi n'imwe n'igice. Murakoze murasanga mpari. Ngaho mwirirwe seko nzi. Murakoze mwirirwe. Ndabategereza. Ndamubeshye karahavuye ye. Aya sinaza ndamubwira iki koko? Ndahera he? Ubashye naramubonye mu bukwe bwa mushiki we. Ndahera aho mubeshye cyumva. Ariko kandi simba mubeshye. Mfite yuko ari muramukazi wanjye ikinyuma kiri. Kawagwe. Karame. Cyatunganye? Nabitunganyije. Tegura ameza vuba rero uzanamubwire. Ahubwo nayo nayateguye. Umva rero kabagwira. Nimugoroba hano hari buze umushyitsi w'icyubahiro. Ukora isuku hose nurangiza uteka ya sake nini. Kwa kundi wigeze kwiteka mbese igihe nakira wa mufasoni. Urumva? Uze kwiteka kwa kundi rwose sinze kukugaya. Teka sibyo niga none reka. Uko hagera bararinkundiraga cyane burya. Sibye ko bashatse ko tujyane Rwamagana ntanga. Uwo mushyitsi rero aragera hano nka saa 12 ibura 20. Rwose nk'ubu murasanga byose nabitunganyije. Nakwizeye. Ntunenguye. Karahari. Kanze, ushakire.
ushaka umukobwa mwiza yawe izina ry'umuntu koko inseko nziza yageze Kigali ryari aho sinatinze ntabwo utinze da ariko se n'igikondo umeze neza turaho da nta malariya yaho ariko ngo ni icyago muri aka karere malariya se ngo ijye ihakunda rwose malariya niyo yambere ahubwo igiye kuzatwica ni ukwihangana nimwakire yego murakoze turyoherwe kandi ntumva ahubwo yewe umunsi yava ku kazi n'uyu munaniro akanywa wizi iki ntapfe izuba rimeze nabi ahubwo koko izuba rya kigali rigiye kuzatwika abantu ibihaha rwose hasigaye hashyushye koko ino harashyuha harashyuha urebye nk'uko mudasoma ngo mbongere uragira ngo nsome ntera kuba sinasaba umuntu uhinguye izi n'ibindi ahubwo nuba amaze kwica akanyota zeranya bwa butumwa bwawe siko nteye amatsiko burya mbere yo kubabwira ndumva nshaka kubanza kubibwira nibyo byiza yewe nitwa nseko nziza karolina karolina ntawe nkora mu bucungamari bw'amajerwa murakoze cyane kunyibwira rwose uzi ikishimishije nuko witwa karolina hari uzi ko nanjye nitwa karoli ega nari nsanzwe mbazi usibye ko twari tutaravugana gusa ariko se umuntu wakumbuye n'indi twose winshije amatsiko mbere wakumenyeho nihanganira gato ndaje kariya mukobwa araremetse erega nimundenganya imirimo yacu sinshi n'inyuma niba nta kibitwaye da nta kibitwaye rwose si mugiye kungaburira mugiye kungaburira ngomba n'umukozi wawe yari ayimennye ceceka ni ibyago yaragiye ariko ntacyo nta kibitwaye ubuze mugiye kungaburira koko tugiye kugaburira da urumva se twakwitesha kwakira abashyitsi none se mwibagije ko umuco wa kinyarwanda ari ukunywa dufungura ahubwo turyoherwa uwo muco ni mwiza ariko ntuvuga ko umuntu arya ahageze hose urumva ntuvuga ko umuntu arya ahageze hose rwose aya mushobora kurya nta kibazo da erega se aho mugeze hose si ubwa mbere ngera yego ni ubwa mbere ariko ntacyo kuko uru rugari rw'umuvandimwe wanyu utari muzi ariko ino nkokora ko mbona ifite akaguru nk'ak'ihene iyo ni inkoko niyororeye da ndabishimiye ko nkoko ari ikijyambere ibyo ari byo byose ndabona ari ikijyambere n'uno muceri ndabona ikijyambere ariko uzi ko najijwe ntibagiwe no kuzana icyo kunywa nzane ka mateyusi se oya zana vibari nyarwanda mbere na mbere iby'iwacu ibindi nyuma ukomeze kuryoherwa ku bite vubi twahuye nabyo tu yewe murakoze ariko si ubutumwa mwari mumfitiye ni ubungubu cyangwa hari ubundi mumfitiye yewe nabavunnye koko ariko niko nari nabiteguye gusa mbanje kubashimira kunyihanganira ariko se mwajyaga muvuga ko amasuka ari ayacyo abagorera none se umwe uturutse ibukuru ntujya wumva ngo bukebakwiye hose ubwo mwaratwanduje ntiyirugubaza ubwo mwaratwanduje rwose reka nababazaga niba mubona amaso ari aya ndabona ariko aho nakubonye nuko ntiyibuka twabonaniye mu bukwe bwa mukimbi mukimbi rero izi nawe se wari uburimo nari mburimo ubanza niho nakubonye hari koko ubwo ni uko ariko ntakunze kuza hanze kuko ari njye bari bashinze ibintu niyo mpamvu mutambonye cyane nibyo koko nazaga hanze niyibye ejo bundi rero navuyeyo
Uvuyeyo? Eee, mwambwiye ko mubino. Mbambwira na telefone yanyu. Bantumye rero kubatashya cyane no kubibwira. Buriya ndi mushiki wa Mukimbiri. Eh? Aba papa bavindimo. Bishoboka. Kubona Mukimbiri akumusha bitewe n'ikira. Yaje no kenshi. Ibi ndetse ntuza na Emerita wabigize kuzana. Bashaka ibintu bagiye gushyingirwa. Ibintu by'ubukwe bwabo. Rwose ntimubarakarire. Nageze no mu cyumweru bashyingiwemo. Buriya bashyingiwe kuwa gatandatu naraje kuwa gatatu. Byari bugufi koko. Nageze amahirwe rero mbona bangarino nari mpagarariye Majerwa i Mombasa. Noneho simbarenganye. Gusa ndabashimiye cyane kuko bakunyoboye ubu. Mwumva kuba bakuyoboye kuwawe. Ndabyumva. Ntigusa kuvuze ngo wagize amahirwe ugaruka ino. Umusaza weza kurenza i Kigali. Ese ugira ngo wa musaza waririmbye ko amahanga ari amahanga yarabeshye? Sabizi. Burya kutaha iwanyu ni akaga. Waba wumva? Ahora ceceka. Ngize amahirwe yo kubona umuvandimwe hano muri Kigali, nawe uravuga. Ahubwo amahirwe ni njye yagize. Mwahabanaga n'umuryango wanyu? Nawe nari njyenyine. Ngize amahirwe mbonye umuhana azajya ntembereramo. Nawe ngo iki? Ntigoze iyi. Nkanjye se watuye harya hafi yo kwa Mukimbiri? Oya. Se dutuye mu isambu papa yigabaniye. Naho bo basigaye mu isambu yo kwa sogokuru. Ariko si kure. Ni nk'iminota 20 kuva iwacu ujyayo. Karori. Karande. Nka rwose urakoze cyane. Urumva? Ndabyumva. Ubu nanjye nzagutumira imuhira bizwi na madamu n'abana. Yeee. Ndabona kandi amasaha nakuze. Ntunakase. Reka ngende. Nakwihanganye se tukarangiza iyi nzoga ko hari hasigayemo gake. Reka gutwara imodoka bisaba ko umuntu asoma inzoga iri mu rugero. Ubundi ntimwanyoye nyinshi da? Reka nisukiremo n'aka gasigaye. Nayisomye ra. Yewe, ntushaka kwihorera. Ntabwo ari ngombwa. Twari imodoka burya ni ukwihangana. Amahirwe ari kariya hirya. Ngaho reka nguherekeze gatoya. Urabeho? Ngaho mubeho? Ubwo naho utaha nanjye mbatura. Uramuke? Mbega umukobwa mwiza. Abakobwa barakwiye. Genda shashi ubumenye shashi. Si ko umuntu yakomeza akamureba gusa. Uriya munyazi ko nabonye anyubashye cyane ra. None yazantera gisida. Karori we. Waba uvuye ku busa. Pe. Namenya yuko ntuzateranya imiryango. Ninde ukunda isugi? Ninde? Ninjyewe nkingurira. Ariko wagiye urara iyo waraye uza kuza ubuza abantu mahoro kubera iki? Wiriwe? Wirirwa se amajoro yawe yankundiye. Ariko iki gihe muba mukinira inzoga ikagenda? Ese se ko wambeshyaga ko mwari kwa dirigerari ubwo wari he? Ko twasezeraga se kuri dirigerari agiye muri misiyo. Ubwo ntiyasimbuwe n'undi yo by'agateganyo. Ubwo nawe twamwakiraga. Mwakiraga wamusimbuye? Ko ari wowe ujya umusimbura se wiyakiraga? Ubu si jye wamusimbuye. Niyo mpamvu natinze nyabuka umutegetsi wanjye mushya. Mwakiraga wamusimbuye. Mumwakira mumwakira iki? Niko Karo. Ugiye kumenera kurwara nk'inda? Ako gakungu ugiye kwiga ko atari keza. Ese ko watahaga kare wasanze ugayitse? Kuko umuntu azajya arara ku izamu nk'aho ridafite bene ryo. Mvuze mu rurumwe. Amagambo yose yakomoye. Si ko nteye ubwoba. Ko natashye intinzi. Aho wari wabona batinda? Kandi koko ngo ngize agateba yurifu. Muri gutaramana n'abandi ngo twungurane ibitekerezo nanze gucana inkono zabo. Ubwo burakari bwose buraterwa n'uko ntajya ngera mu kabari nk'abandi bagabo. Bose bambabaje cyane. Erega nakubwiraga ko niba ukomeje ufite imishinga myiza twari dutangiye yazahagarara. Ahubwo mutambuke mujye ku meza. Jyana ameza yawe. Urumva? Uwaba ashonje wo kumwica we yabona ifa ryo kubirya. Nibyo tuti byawe. Sigara ubirya wenyine ugiye kwijyana. Nanjye nateraga ishaje. Niba se wimennyemo igisiga, genda wiryamire. Wabaraje? Twese mukagira Imana.
Kana wonyo na mukobwa yifuza kutura mu mvandimwe nkuko ari we. Mahuje azatuma rwinjiramo. Reka nakanguka nayo mubwira numva icyo abivugaho. Ariko abagore babaye bate. Uyu muntu nabere sindamuhimukira narimo. Tunagiye kumbuza amahoro pe. Nakaka. Mbisa wakangutse? Nakangutse, biteze koroye ku ijuru. Narirajwe n'ukuri. Narinze nsanga wirakaje ndetse usa n'ushaka kuntuka. Nanone nagerageje kubyitondamo kuko numvaga neza icyo washakaga kuvuga. Gusa ndakomejeho kuva aho twabaniye ntaraguhemukira. None niwo ufashe ya mbere koko pe. Ariko si byiza gukekera mugenzi wawe ubusa. None. Nakomeje hapo nagorobeje kwa mushiki wa mukimbiri. Mushiki wa mukimbiri? Ntuhagari we. Ariko ye, yabaye indaya yawe se. Uwo mushiki wa mukimbiri yaje nejo se. Ko mukimbiri yaje hano inshuro nyinshi, ko atigeze atubwira ko mushiki wa bintu. Ubanza nta na mushiki we mukuru afite. Rekeraho kumbeshya, rekeraho. Mva ntega amatwi rwose muvandimwe kandi uvuge buhoro, kiraza kutonganira mu buri. Ibyo bizana iki? Hari ibyo nari nkubajije? Niba ushaka no gutongana, nakubwira iki? Uzatongana ejo habona. Si byo se di? Babarira, babarira. Nyamara nibyo, uwo mukobwa ngo ni mwene se wa mukimbiri. Umva, yankwifurije ambwira ko badutaye. Mbona ko mfite ubutumwa. Ntabwo nagiye kumva rero. Ariko, ariko, ariko ye. Mwumvise ko turi ibicucu, maze mugashaka kutubeshya. Uwo mukobwa naramubwiwe, naramubwiwe. Ngaho da, amubwiwe ute? Nande? Tuzihorere nta ntonganya z'igicuku nshaka. Twabyihorera twagira. Uzi kwa mukimbiri. Ejo uzindi kujyayo. Wabaze niba kuko nta mushiki we kwa se wabo waba ubina. Urumva? Ese ko numvise ashaka kuzaza hano uzamwakira ra? Ibyo uzanzanira byose nzakira. Ntushaka uzamugaragaze woye kugumya kuraraguza mu bihuru. Murumwe. Ngo ndara mu bihuru. Yewe. Kuvunda kwihuriye urumva icyakora cyo nkomeje kumwemukiye sindi ndaya rwose sinzi impamvu utanyizera ukanyeka amaba ntazi kuguruka nishye ni rwose erega nakubwiye ko gutinda bizana byinshi rwose mbabariye sinakwise indaya naho uwo mushiki ugahata ugahata ngo uwo mukobwa ngo waramubwiwe wamubwiwe ute ugahata ngo uwo mukobwa waramubwiwe wamubwiwe ute maze rero niba ujya mu bapfumu urumva ngakurahiye ntiwubate abapfumu basenye benshi nzi jyewe uwo badafakaje bamutanya na mugenzi we urumva aha isi iri kure ndabona ndabona ndashaka no kumva ariko tubyihore isinzirire cyane n'urwa rwa rubanda ikintu agiye bidusiye nabyo by'imihanda igiye kunkuraho n'umusatsi mburagihe ntanasubira mu tenya rwose ukuntu namukundaga hano ngo asigaye agenda mu bapfumu sigaho ahandi inzogi iririnze abanye ivuganye pe yanjye nayo nk'ibyo kwa mwungere wa nyankaka Trampe. Mwaramutse. Niwe rwose, eh waramutse Karoli. Ramba. Nahiberwa nundi. Umuntu twari kumwe n'umugorohwa. Eh nageze amahoro meza cyane. Umva da. Unari kuruhuka namukubwira. Ahubwo yishimye cyane ntiwareba rwose. Eh ndetse ahubwo ndashatse ko ejo nzamukuzanira da. Nuko ndamuhakanira mubwira ko ari wowe uzabanza. Uzi uwo twabigejeje twemeje ko uzaza kuwa gatandatu tuvuye mu muganda nta ngorane rwose nta kibazo nzaza kugutwara ubwanjye jyewe kuko aho dutuye nta tagisi zagera
kereka niba hari ukundi kuntu wa ufite wenda uzaza. Uzitegure nzabanje wese asaba yuzuye rwose. Kandi wamenye ntuzarye data uzakwakira. Yewe ngaho ubona ugira akazi keza. Ubona uwo munsi. Komera. Igomba kubiryoshye ariko rwose guhisha ubukene ibiryo bigomba kubiryoshye muri koko se rwose ngo wapfe ibitama by nka data ibitama se kandi ntibigenda bitera ibi nabyo umuntu yabisoma rwose rero gukoresha ifumbire mvaruganda bibaye ngombwa dore amatage ateke bihaza iyi ni imvaho koko umusaruro w'inyanya wasagutse amasoko tugiye kuzajya tubona neza ubuntu. Mwiriwe makuru iki ko nimvuga nk'urwaye amakuru yari meza usubiye ko umutwe wamereye nabi ashoboze kugera kwa muganga nabonye bidakomeye cyane zo kunzanira utunini nimugoroba niba udasubira kwa mama wawe ariko muri ubu nkwiye ukoraye ni kuwirwe twose ugira umutima ukeye ntaho nzongera kujya tutari kumwe urumva ibyo bitazatuma urwara n'umutima w'ubusa ndinda kukubuza amahoro nkiruka inyuma kuki abandi bagabo bidagadure ngiyo Remera dore ko kafe yabatwaye umutima naho kurana n'umugore wawe none yaba ari umugore da ariko kubanzira umutwe wari urwayira mva muri bunkwere nkubwire ndifuza ko mana atangiye mu rugo rwacu twayihurire twakomeza gutahiriza umugozi umwe aya macakubiri tukayihurire maze bihanganye ngusobanure neza uwo mukobwa dushatse twamwiyibagiza kuko atari butwubakiye gusa menya ko mukimbiri na Emerita bamuntumyeho ngo tumenyane dusurane noneho abishyizemo umutwe mubi utabishatse uwo mukobwa namwihure ariko bizaduteranya n'abavandimwe iyo uvuze iryo shyano ry'umukobwa umutwe wanjye urushaho kumeneka reka kumbeshya di reka kumbeshya yewe namubwiye ko azaza hano kuwa gatandatu noneho ndamuzana hano ubwo azagera hano ariko uzamuzane wampa ngo uzamuzane we maze ngomba kubitane uzamuzane ntagihari hano ni wanjye di reka ibyo tubyihorere ariko ngo aza hano ntakansure n'iki gihe aragatsindwa n'iyandemye mujye mubanira hirya hano ntibishoboka ikikoshya niyo modoka ya leta wagize tagisi ni ukuvuze kubera n'izo mpamvu reka nigendere fasha akarimi kwa fana kandi ndabona hereye babivuze ukuri koko nta kwizera umugabo ubahinduka nk'umubiri erega karoro aranze aramparitse arare mu kabari aza mbeshya ngo bari kwa digerari umushiki wa mukimbiri ko azi ko mukimbiri nta mushiki we afite da aha ibi mudahana ariko none n'abankekera umugabo wanjye ubusa kandi ngo hari abagore benshi biharika ariko nacishije make intwaro naba nitwaje ni iyihe basogokuru ngo ntibagiraga abagore benshi kandi bakabatunga neza namwihoreye akishyira akizana simubuza amahoro yambonera umwambaro n'ipojo hari ikindi namurakaje ariko sinzi ko ari bunyumve kanze njye kumureba muhenda henda azarye ayiwe data we yagiye kurya muri resitora kandi natetse ewewe amakosa yanjye aranga kwiyongera mana yanjye ubimfashe ewewe ariko ibi bintu sinkwiye kubyihererana reka njye kubitekereza wa mukecuru ashobora kugira icyo anyungura Nimurarunkwere komeza uze mwana se ni wowe muraho nyogoko nta mwana yego komera
Jye umugabo. Iteka da mugira mugira iki? Ko agiye kunyerekana amanywava. Ye? Ugira ngo saracyataha. Ngiyo saa sita ngirya ijoro ryose yatahuka akaza ajya mu buriri. Ibiryo byanjye nta kibirya. Inda iramutwaye pe. Urabeshya. Aza tongana. Utongana gusa. Asigaye anatongana yicuye. Ayo gahandi wajya imigambi yo kubaka ingo zabo. Umwana wanjye se turabigenza dute? Twa dute naguhaye wadukoze uko nakubwiye. Niko nabigize nyogoko. Ubanza hari icyo wibagiwe. Cyangwa wadutongereye nabi. Ubundi ntawe nduha ngo umugabo yongere gukopfora. Ubanza umugabo wawe akazi. Nzajya gushaka igikoba cy'intare. Nzaza ejo bundi mbyikorere. Mukecuru, murakoze ndihuse. Ataza agasanga ndahari. Akiruta udufaranga. Uzagura agatabi. Dore ni igihumbi. Ntibazakwibe. Mwana, urakoze cyane. Urakoze rwose. Mbonye akajya mu nzoherereza wa mukobwa wanjye uri mu bitaro n'urubyaro rwe. Yo, yarwaje abana. Bararembye. Uzamusuhurize. Utazaza kugusura nawe. Ngaho kandi muramuke. Mwana, uramuke. Yego. Usuhuza abana. Mbaye nka ya nyamaswa. Njya kwiheba nkabona ingata iraguye. Mwana wanjye abonye akagemo. Bari imana zarabahaye ariko ababi ntabazishimira ngo barashakira ubuzima wanjye. Kubabeshya ndabizi. Reka n'ejo bundi nzavane yandi kandi najya kunsurira umwana mu bitaro ntazabura icyo amusigira. Dosiye y'umuhanda Gitarama Gatumba Ngororero ndabona yishyizera izi ngizi ndabona ya Gitarama Kibuye nayo ngira imaze iminsi nyishaka nakuriya mukobwa ngiye kumusezeraho mu mayeri ariko se ngiye kwisenyera nakuvuye mu buriho ni muzima umuntu mutareshya mu bitekerezo rwose arakanyagwa. Buri umwere baramumbujije ndanga ngo nzamusimura. Kuba atarize nabonaga bitatubuza kubana. None ubwiza nakurikiranye ndabubonye. Ariko nkomeze mubeshya bihe buriya amaherezo nzabahuze nitonze. Ewe yari ingorane zamu nabitondera. Nshyizeho rero no kuzabona nkayo yihutirwa mbere n'amafaranga yiwe nzakoresha iriya mihanda wanjye ataraboneka neza. Aro mini trampe uracyahumeka? Kuramba Karoli nawe? Yewe ntabwo nayo ndino maze iminsi munama ku Gisenyi. Ahubwo niri kubaza niyo mpamvu naje kugufata ku wa gatandatu. Ahubwo rero ntabwo narengeze hano nimugoroba rwose. Nibwo narayinje. Nta ngorane rwose. Maze rero ndibuze kukuramutsa nk'uko mbikubwiye nyine nyuma y'akazi. Nuri mfite akazi kenshi cyane rwose. Ubu ndakora kanya na Kadiri Gerard rwose. Azagaruka nakiriho mwana wa mama. Akazi keza. Naho mukanya ku mugoroba. Mwirirwe ye. Ariko ko bahiye mubanza nawe yarankunze. Yankunze nk'uko mukunda se. Umuntu atwara undi umutima nk'aho ari we mugabo wenyine. Najyaga numva bavuga ko rwari indege ngahakana ngo ni ishege. None nazarwara indege yabahimba iyo nkuru yazavugwa he? Nabuze n'umusore waza ngo namunyibagize. Ariko hakaza uwo duhuje ibitekerezo ntihaze abakangisha amafaranga mu mutwe ari zeru.
mama mama yo yo nikuye oh karori muraho urahoneza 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 zikuru kumuzi kwa hivari njie kuni cha kwa hivari kumwa ya mbadu mwa mkwepe haiko karori mbibujoye mbibu wari ya mbibu za mbisen na acho mitu kwae kwa waza mchila wa sara mwari muzi kutia wa kongu mutimu kwa baza nilichi ni wari kwa divai wari kuzana ni kongu rana na kumu kwa kwa kwae kwa divai isi ee kwa hali da ee na kongu hako kanza hali ee hatule kumwe tu kwe kwano nimumva kufuda amafara harida harida rwose muri ame yakuri mu iki kiwaya kimeze gutya turiyo herwe nakoze namu di harya ngo rukombeze gara rugiye kubica mvugira ibintu nubwo kimwe gusara urarurehaze oh ere numvise ngo kandi nkwabari mvuze mu izina reko unyobizi uvi umunsi tuze nyo gukumvuga mu bwinshi yego ibyo byo byerekana ko nabuvani we buryo bwo bwari uri n'ukuri aho kugisenye se ariko na mahoro ita mahoro gusa ni mahoro gusa se yonyine ni naheza nari mu biki eh ayo twagiye mu nama ya CPG eh eh yo ziko nagiye ubwo akantu nakuguriye yo itangaza rwose ako kantu se kari nera akira ko rwose rega gakupi keza murakoze cyane ntawe nakuriye ibyo mukwiranye harimo nuno niki ngo narwibagirwara rwose nabashimye cyane pe eh se koko nzabitura iki ariko sinakomeje kumvuga mu bwinshi rwose mbabarira sinongera yego ariko kuvuga diregiteri mu izina cyangwa mu buke bidutera isoni kizwi nkuvuga mu izina kandi kuvuga mu buke kizwi ngo bisigaranye ntayo bitotse nanjye se ndi diregiteri wowe ntayubara ujye ushimiye imana ibyo yaguhaye ngenzi kuri shefu wa kona biteye amajirwa si umwanya woroshye nayo ibihembo uvandi nko biruta byose da kandi niba ni divayi yawe namaze yego uzi ko yamanuka natumije nize nzabajyana igisenyi na madamu wanjye ukajya kwirira ibyiza by'u Rwanda abanyamahanga baducuze rwose koko neza cyane cyakora ngo igisenyi ni heza da uwo wari wawe ngese ndahagera uzahagera wirebe wigamye rwose ku nkengero z'ikivukewa masa akagwa mu rwose nabaye nkigira nkirangiza amashuri banyohereza i Mombasa nta mwanya n'amazina rwose urakoze kuba ufite icyo gitekerezo cyiza wowe muzagerayo rwose harya ese harya iyo modoka izaza ryari ubiri mu nzira kare nabajije ntabwo yari kuyapakira ibyo imodoka binini iri hagati ngo ya Kigali na Mombasa rwose igomba kuba yenda kugera ariko uzi n'ibindi maze guhumura mu nzoga rwose maze iminsi soma buri mugoroba sinzi ko nzanabyivanamo ubundi kumfata rwose ubundi se wavaga ku kazi wajyagahe yewe jyewe inzoga nazirindaga cyane hari n'abantu banyihaye nk'umugore yambaye igiti koko yambaye ku ngegene rwose ariko usanga igihe umvuye mu kazi nda kwigira imuhira ndasoma nihugura cyangwa wajya mu isambu naguze hano hirya hirya gato yari irimo uzi ko udasanzwe akenshi tuba twifite n'urwagwa rw'izi muhira izindi dushaka tukazitumiza tukazimwera imuhira sinajya nkunda akabari rwose n'ubundi nta mutegetsi mu kabari ka buri munsi kandi ga witeze n'iminsi ni byiza cyane burya kugira isambu hafi y'umujyi nka Kigali ariko se karo isambu yanyu nini ni ngo muzanyatire yuko irahagije urashaka ze guhinga iki reka da nakuvugisha da ngaho rero nagiye guhinga urubungo kamara neza nyihanganira gato ndaje kabaga yatunganye hano uhagaze ndabangutse ariko izi n'ibindi ibintu byawe bigiye kuzaduteranya ukonje hano niko uzajya ugabura ukonje niko ugabura ntagize ngo ndakana karo niba akana b'umwana mwiza rwose rwose utashye tudasangiye nabura rapi igihe nyine uzajya uza hano
dusangira sibyo se reka ndeye kukubabaza karibudi reka ndeye kukubabaza ntabwo uhurikira niko nyine reka nze mpanze numva karibu ku meza pe ariko rero ujya umenya ko na madamu wanjye abantegereje niba ushaka ko dukomeza kubana neza urumva ndabyongeye gutegura ibiryo reka nizana na madamu sinzabyongera rwose humura ngaho turyoherwa ahubwo niko kuryoshye itara ariko urumva iryoshye se birenze urugero ubwo ndishimye cyane ngo umpaye amanota nyabundi nisimuka ndayihera ku rwara ngeze ku kirokoro ko hejuru hanze mbongere ka divayi reka nkiyongeramo nizemo nyinshi cyane ntabwo ari nyinshi cyane da ntabwo ari nyinshi cyane da rimwe ndabona zanyigumanira kuki nturiye ntarara yadi tandukanya imana na leta bahuje simbyifuza na rimwe kuko biteranya abantu bigaca n'imiryango nivugira gada ariko kandi waza hano n'ubu ntagenda yemeza ko ndi umwinjira hano iyo bivuze se bitwaye iki ntangereje wanze kuvuga aheze mu nda ya nyina bihorera mu rugo nyuma nawe yavunikiye ubusa bamwise urutare iyo bihorera ntacyo akora kino nk'uko ndumva rwose none ntayo mugere ku nda ndageze mu menyo mpamagare kabagura hano naza kureba ibintu ntumvikana n'iyi divayi ahubwo kabagura ngwino utware ibintu twimuke dusubira kuri ya meza twari twavuzeho nibyo nibyo koko niko ufite ikarine nakumva aka cyotsi waba ufite ra cyotsi ni iki mbaye data ntabwo uzi cyotsi ra reka da reka wese iki mvuga se ni ka wese iki karahari haguye mu kabati nuriya nakaguze aho munsi ugikenye akamenye ko nzaza ko iyo leta urabona naratinye kukaguha nabonye wifata cyane ku nzoga unsigaye mfataho da ariko nabonye wanyoye divayi nyinshi none wavamo gasinda ko nzi ko bisindisha cyane iyo sinzi sindikuba muramu wanjye se kwasasira nkaryama aha niba aribyo byakuzanye rero sinkiguhaye nzana yewe nakuvugishaga ubwo ubona narara hano se ufite iwanjye se nanjye nari ngize ngo rwose yewe nzaniye gusa ndakuvangira n'iki uvange na kavita nibyo bimera neza yego ye wese ikishyiriremo ngewe ntabwo namenya kukuvangira ariko nakomeje kukubuza rwose kumvugamo benshi rwose mbabarire n'ururimi rwavuze ahubwo muvuga mu buke se tesani kandi manze kureba n'iyi wese iki ubu rero turi amazi y'abagabo ngewe sinapima gusoma ni amazi y'abagabo iyo duhuye nayo turaseka turakubariye bise kandi bigenze bite bite byawe se uzi niyo mpunzi umutwe uzengurutse ra koko reka mujyana reka nta cyumba cy'abashyitsi ngira haguruka utahe wari ubizi ubwire wambara inana inana ubwire umutama wawe amenye imodoka ye ni iki ngiye kuri hano mu cyumba cyawe yego mama rero uza kuri aha ngaha reka kuryama rwose ku mwana rero ni umugabo rwose ntasanzwe pe karori karorida karami iyo nzu w'umutekano sinzubira muri saro tebuka kandi tebuka ariko se karubu kugiye kumemukira kugiye kumemukira rero twiganire umwanya tuba tuniboneye hari ngize ngo ni telefone ye none ntabwo ari we ibi dosiye nabyo ushyira ngaho kuri mwana ntarembye rwose ntabwo wahisara amara aho kwinjiza umurongo si ukubitangira
none nka minisitiri aje agasanga nsinziriye muri iki gitondo namubwira iki saa yine ntabwo mana yanjye nta wundi muti nabona usibye kunyarukira imuhira nkareba ko ari ka pirimusi agafata ahita mbanguka nabura se ndamuva mu nzara ndamwihorere ndamwihorera n'inywere byeri ezi ntangira asa nk'ibiti agata ntihagire uwo nshaka umubwire ko ngiye hariya hakurya muri poze shose mu mujyi urumva n'ingorane ni ikimodoka ndagisiga ku iposita kuko iyo nagira ngo nagiye mu kazi ubundi ngende n'amaguru cyangwa mfite itagisi n'ingorane ingana nagenda waramutse mukecuru waramutse mwana wa mwaramutse neza komera mbe mukecuru kuje utinze none yaza agasanga tubirimo ye se natinze yenda nta naza noneho yarariranye ubuse n'igihe cy'umwana wa nsahaye yewe ndabona saa yine yuzuye kereka bibaye ka butindi arasanga tubirangije ntabwo bitinda reka nze ngo wakobe kisha umwaku nuko mwana wa ngiye kubwira uragahora ugira icyo uzimanira abawe reka mbwire wakoze icyo bakora ndaje wasanga atinze oya ahubwo ugira hino dutangire dore amasaha arakuze kanze dore mwana wa iki ni igikurikuri igikurikuri wakibonye gikura umugabo umugambi yararanye uranyumva ndakumva uyu ni umunanira umunanira uzananira amahari uyu ni umukundi ntuwuzi agukunde wenyine wasanzwe muzi iri ni ibaba ry'igishwi reka nze bishyira ibaba ry'igishwi ajya ahora akurahirira igihe cyose hagize abamukubwira atashwi umugore wanjye muramubeshyera wabibonye iyo rero ni umugara w'intare ajya gutinya nk'uko inyamaswa zitinya intare mu ishyamba urumva mwana wa ndabyumva wumvise harya iki ni igikurikuri uyu ni umunanira naho uyu ni umukunda w'intare isanzwe nawuzi iri ni ibaba ry'igishwi naho uyu ni umugara w'intare wabifashe rwose nabyumvise mukecuru urakoze cyane yewe urakoze rwose bizatungana ndabizi araje turamukira Ni nani kwa sume bia ni makuriti. Hazi njevi.
Nico,
kumuruwe. Karamu. Utiisi biti puti. Wabuzi jatuma rwose unzani na buruzumi. Bose sinyibura na makosa na yanjye. Ngirira imbabazi. Ninongera. Uzanyice nta zindi mbabazi nzagusaba. Ahubwo uzana icyo cyuma mbivuge. Uzana icyo cyuma mbivuge gifatijwe. Nindamuka nuramuka wongeye kumfata. Nzongera mvugiremo ko ari jye wishe ko atari wowe unyishe. Icyo gihe leta ntizagukurikirana. Cyuma. Ubifunze. Cyuma se ngombwa. Ariko rwose mbabare nongeye kunkubita. Reka nkubwire. Sindi umugome nkawe. Urumva? Sinjora kwica umuntu nkawe. Urumva? Urumvise? Ndabyumva. Icyo nkubwiye ni kimwe. Fata utwawe maze wigendere. Sinshobora kongera kubana nawe no gufatanya amaruzi. Ibishoboka. N'umurozi wawe namukubise ejo ataziburira. Reka da! Vuba! Fata utwawe. Rwose Karoli wanjye iri imbabazi ko twigeze gukundana n'umumenya w'abasetsi. Murumve. Karamu. Tumara imyaka iyi. Itandatu. Wahirwa kunyitaba karame ryarira. Tukiri abageni. None se iyo karame yawe nituma utagenda. Ehe baba we. Fata ibintu byawe cyangwa umbwire nikingire inzu zivuga ngo ukomeze kuntiza ngaho. Nihanganira gato mbifate. Cyavuga ngo ngwi. Gusa ariko ntongere kunkubita. Sinongera kukubita rwose nongeye nakwica. Ngawugira vuba. Ndasigaye ngusiga. Rwose mu minota itarenga icumi. Irahwahinga mbe niti kurebye. Niho ndangije. Ihute. Ndemwe bintu ni ndemwe kenya bibikenya byipfunyika ho. Ndemwe mu kajya zazi. Tarifu. Cyo. Ifu se kandi. Ifu ni yikira. Ngoya bwa mu kuri wose. Ti ah no mu rusi. Kwikaza ahubwo bitavaho bintingirira hano. Harimo n'amagufa. Amagufa nayo. Hey, inyamaswa no? Harahagazwe. Uriya muntu ni umuzi koko. Tori biti. Teme kama kagira imana mu njege ni nzi. Ange hari. Cyari cyoze. Uyu muntu rwose uko amenya amoko y'ibi bintu na? Hari iminyete. Kuzashyikisha ubuzima bwose bwanjye bwose yaba umurozi arakanyagwa ariko bakenshi tuzagereka yeyi ntakaza rwose Karoli ndarangije urangije dore amafaranga yo guhahisha yari asigaye nangahe hari hasigaye 300 amana urumva ariko ndasaba y'imodoka oya dore fata n'andi 200 urumva ndashyikira wumvise ngo byose bibaye bitanu maze ugende ushinge butiki iwanyu wumvise kandi umenye n'umwana uzaza kumutwara namara gupfuka fata inzira wabyumvise numvise urakoze n'ubu ndetse nushaka umusigarane urabeho amahuriro ni mu ijuru ijuru se wuseze kuzaregeramo Mana yanjye ibintu mbigize umupfumu aransenyeye ndatunguka iwacu ngo iki ko data ntera icumu ubuse ngiheye mbaye mukasine birarangiye ngiye kwitwa isuba ziko umva rero wishe ntaririrwa biriya bintu ni njyewe ubikoze reka binkoreho rero umunyarwanda no kurara hanze yabitewe nanjye namubujije amahoro ngo ndebe ko igiti cyakoze none ndakibonye wazana ngo azambabare aze gucyura sinazongera kumusuzugura na rimwe iwawa data we uzange bindangiriyeho kuri aka gakuru ka bahimba mperutse aheruka iwanjye ambwira ko umugore we yahukanye nari nishinze cyane ngo azajya aza iwanjye buri munsi none ubanza arambeshyaga
Ewa, naja sinzo njila kumutelefono. Azi iwane nzi iwana. Elira. Uriwe Karuli. Uriwe Mpaso. Uriwe. Namakuru. Nimeza. Ii, Icharasi. Aha, ese mama ni Icharasi ni huu takura poka ya wandi gomba kura alirangie none. Nyuzio. Ni kwa sense kwanzi. Nakuu. Koto dahiru kanya makuru. Nivizia da. Usibye akazi k'amafaranga. Kandi narumvise inama y'ubutegetsi ya majerwa yarakwemeye ngo umucungamari mwiza. Koko? Ahubwo ugiye kubona umudari da. Tekereza rero uyu mudari. Ekaye. Ubwo si iyo nkuru nibwo bwa mbere yumvise? Ni ukuri da. Ni ubwa mbere. Birantangaje cyane. Noneho ntukurikira amakuru. Yabwiwe n'iki se? Kandi? Eka da. Iyo nkuru ishaje? Ngo kuva wahaza umutungo wa majerwa ntiwongeye kunyerezwa. Ahubwo uhesheje ishema abategarugori bose. Ego, erega afite amanota hano muri majerwa. Ni cyane da. Ntabwo usibye ko ubundi bashobora kunyiba, ubundi nahombane. Ko ntandura buri nkora, aho nasengera, simpunge abagabo, ko nahombanira. Abagabo burya bazira ibyo byose mvuze. Yewe, reka nkubwire icyari kinzanye. Wamenye se ko Karoli amaze gutana n'umugore wo mu rukiko? Ngo Karoli atana n'umugore we? Nonaha saa tatu da. Urabeshye we, urabeshye pe. Bimeze neza wenda. Bari baraburanye se? Reka sinanga umuntu ndyarya. Fati. Ngo kuburana nabyo ntiwari ubizi? Mpaso. Ntiryarya se kuki koko? Uzi ko ari wowe nasanze muri iki kigo ujeje akanguhe. Uzi inama nyinshi wagiye ungira. None se. Akaba ari nazo nkigendera. Uzi ko n'ubundi menya amakuru ari wowe yambwiye? Urabeshye sinari kuzapfa mbimenye pe. Yego mwana. Uzi ko ntagwije ko Karoli yambwiye ko yifuza ko twazabana. Ubwo urumva koko ntagwije iki ko nzi imanza zabo? Ewe, ndeka batanye byarangiye. Koko? Ngo umugore yaburanye n'icyuma umugabo yihagarariye hariya. Heko mama rero. Umugore kiramukora ariko, arataha. None ubu baruciye ubudasubirwaho ngo kuko yafatanwe amarozi. No mu rukiko uyu marozi Karoli yari yayazanye. Ego, mbega mbega ishyano uwo mugore yagize. Reka nakumirwa. Mpaso. Cyakora ntibuze kubaza Karoli. Ubwo ndi bukubwire icyo yambwiye. Oya. Yewe ntiwirwa ubimubaza. Kuko nabibwiwe n'umuntu ubizi kandi uramuzi. Ninde? Uramuzi. Ahubwo uramenye ntazamenye ko ari jye wabikubwiye. Kuko bakeka ko abacamanza basohora amabanga mu y'urukiko. Humura rwose. Si byo se? Ariko se de, mfaso. Hari ibanga ryawe na rimwe wigeze wumva hanze? Oya. Siyo mpamvu se nanjye ntacyo nguhishe? None se. Erega n'ubundi ubanza ibyacu byarapfuye. Nta kigero iwanjye na rimwe. Abona ka telefoni, nanjye none naramwihoreye. Ejo atazagira ngo ndamwiruka. Aha, iyo umwirutse hose. Ko Kigali yose ivuga ko ari wowe wateje umugore w'ibitega. Ibitega? Ukabimenyesha umugabo agasiga akazi kandi uzi ukuntu agakunda cyane. Ego ma, erega naragowe. Kandi ngo iryo joro yaba yari yaraye iwawe. Iwanjye? Niko. Ndakumva. Nutaba umuteka hose, uzawuteka kuri nde wundi ko bose bakwise umurozi aho kubyita uwawufataga. Yego ko. Ngira vuba ahubwo. Maze ejo uzambwire ko mwabonanye kandi niba hari icyo mwagezeho. Tuzakubwira. Niba hari icyo mbonye mbese ejo nzapfa kumubaza numva. Yee, rwose mbiteze amaso. Yee, ngaho wirirwe. Mfaso, wirirwe urakoze cyane rwose. Nta kintu nakunganya. Ejo rwose reka nsange akazi k'abandi. Nta kintu nakunganya pe. Urakoze. Aka kazi ngiye kuba nashyize uruhande rumwe. Nzaba ngakora. Njya kwitekera umutwe. Reka mutwe ryaje ubu ngubu arikorera agatsindwa. Nzaba ndebara. Kandi telefone ya Karoli. Halo? Ni mini trape. Ndashaka kuvugana na Karoli Bahimba. Ndiye kuvugana. Mbese muraho neza na mahoro? Ni neza. Ko ndaguhebyera? Uyu munsi cyakora nagerageje guterefona muri sekretariya bambwira ko wagiye mu rukiko i Nyamirambo. Ese waburanaga nande? Erega Kigali yose isigaye inzi kubera wowe. Yewe, ngaho biriwe mfite akazi kenshi. Ko wihuse ra? Ubona nimugoroba ndazimbwira nta kibazo. Oya disi we, banza umbwire uwo mwaburanaga. Naburanaga na Sonarwa. Na Sonarwa? Imodoka yo kugeza ku Muhima. Nta
abantu barashaka kumbusa gusandi. Eh wayitsinze se? Ah, warubuca abana. Eh. Nabagara gweda? Eh. Ngatsinze naburanye. Ni uko wakoze. Maze rero ngahirwa tubona nani mugoro wa saa 11. Eh, ngahamwirirwe. Nubwo ndabategereza. Eh, nam. Tega umugabo mbega umugabo. Abagabo baragwira. Ureba nteye ubwo. Ubonye ngo amishe byarangiye kandi mbizira. Ewe geze amabanga. Icyashimishije nuko ntigeze nivanga mu byo n'umugore we. Batanye ku bwa sinjye wabiteye. Kandi naho yaba ari njye nyirabayaza. Nta magambo nigeze mubwira nuvuga umugore we. Yeye inzira. Wewe Karoli? Wewe mfasi? Ego, isarazi. Urakoze. Mfite se kumbona urakaye. Reka umubyeyi. Nicujije igitumye telefona Karoli. Mfite se kandi. Uzi ko mbeshye ngo nisonarwa waburanagama? Ye. Ko imodoka yamugongeye inzu kumuhimara? Ego umugabo. Njye numvise anavuye ku nzoka. Ye. Hari ayandi manganya ngo araza mu rugo nimugoroba. Azasanga ndahari rwose. Erega iri ni ishyano. Uzi ko abakobwa bose muri kimwe. Nawe kuko wizubona ari kukubwira amabanga ye muri telefone. Yewe, keretse niba hari ikindi mwapfuye, naho ibyo ntibifashe rwose. Kirahari. Kuva yahukana n'umugore yewe ntiyigeze ambwira icyo bapfuye. Bigeza nubwo baburana. Ayo niyo ari amabanga. Kosa aranyizeye. Niko sinse ko nzi. Ndakumva. Koko wabonye umugabo ubwira undi muntu amakosa y'umugore we? N'umugore kandi nawe nuko. Yaba kubwira wari gusanga nawe azitwaza amakosa yawe ngo abone undi. Kirazira rwose uramenye uramenye. Ntuzagire uwo yagira yewe habe na nyoko. Dore iryo yaga niryo ribyara amaruzi n'inzaratsi. Uranyumvise? Nabyumvise. Yewe Karoli ni umugabo ahubwo ndamwemeye cyane. Niwe utamushaka umureke ariko utitwaje ibyo. Uzi ko Karoli tutaziranye yenda wagira ngo hari icyo yantu. Yewe. Mufaso, koko nta kugendana mugenzi wawe. Nubwo mwaba mwaratanye. Yewe reka nkureke. Yewe ngaho genda. Komeza akazi kawe. Yee. Urakoze rwose si bwo bwa mbere ngire nawe. Nze kunzi wirirwe. Wirirwe urakoze. Nta wundi nazihaga. Yee, urakoze mufaso. Akazi keza. Akazi keza nawe. Yee, ubwo uzawingira neza ejo. Nzabikubwira. Yee, ngaho. Karoli, waramutse. Eh, waramutse mufasi. Waramutse neza. Amakuru. Ni meza. Icara. Niko se. Yarayaje se. Ahubwo ngo ufite amakuru ashyushye da. Ye, kagira inkuru. Naho se nyiri uyu munsi z'akazi kenshi. Yarayaje. Ariko yanze kumbwira uko byamugendekeye. Gusa yambwiye ko ngo batangiye burundu n'umugore we. Umugore yiyemereye n'amarozi. Yasabye no kwihutisha ubukwe bwacu. Nibyo da. Kandi nabimwemereye. Yanambwiye ko agiye gukora porogaramu y'ubukwe nyine. Ubu nyine vuba muzabona impapuro zibatumira. Ahubwo rero. Ariko se mufasi. Uriya muntu ko afite amabanga akomeye nkaba ndi umusazi aho tuzashobokana ra? Kuki se nse ko nzi? Uzi ko namubajije uko yafashe abapfumu? Ahubwo akamirya inyuma? Numiwe! Nicuza igitumye mbimubaza. Yego nibyo. Buriya ni uko mutari abana. Koko? Ubundi azajya gutarira udukuru niba umubereye umugore mwiza. Nzaba ndeba. Karoli. Karoli. Umugabo rero umwiga kare mukirebana akana ko mu jisho. Ubwo ukamenya ibyo akunda n'ibyo yanga. Iyo utamumenye aho. Heba! Ntuteze kumumenya. Niko di mufaso. Ejo numvise umbwira ukuntu yafashe mu ruru umwere. Ntiwabimva neza? Ngo sinzi ahantu yari yaraye. Ngaho se mbwira urajya guseka di. Nuko ngo saa yindi murembeje. Abeshya bo bakorana ko agiye ku kazi muri poze shose mu mujyi. Nuko ngo asiga imodoka ku iposita dore ko akunda akazi buhanya. Ngo yatinye ko hagira ubona imodoka ya leta imuhera mu masaha y'akazi make. Yee, nuko ngo ahitamo kugenda n'amaguru. Ngo yaba yari agiye kureba icyangwe. Ubanza ngo yari yaraye inkera ubusima. Ariko uraseka ibyo byinshi. Ngaho mbwira ngo ubaye ureke gusa. Nuko ngo ageze imbere y'umuryango, yumva abantu baganirira muri saro. Ngo idirishya ryari rikinguye hakinzemo ridoma. Yewe, si abapfu ni ibyatsi. Ahageze ngo yegera idirishya, yumva ngo urugi rw'umukecuru rwariremesheje. Aho yasimbutse yituye mu nzu, dore ko n'urugi rwo muri saro rutari rufunze.
Waya hisaru chinga nuru funguzu. Awa ya chinza nuru soka mudikari. Awa rabiza ambishi. Yewe, sogu kufita miratina. Yewe, abiza ni jitanga za koku. Yewe, kako fite kaseti, kandi anza kuiharubandu. Na uka hitama kuwa wazugi. Yewe, ya wawaza ganga komisari omuri jikoroni zeni. Ngoni wawaza gawa, nawa kufita. Na wani kwa hivi jenji. Yee. Yeah. Na uka mwajaza kuchu ya shaka gawa. Arahiru kana bombi. Hesa na uka bja jenji. Ego. Opasu. Urakoze chani rugosu. Sina ere kuzafambi menyepe. Ere kuzawi mgerasi. Ekata. Hey. Ego urumfa sari chona aguhisha. Ndekendeka. Urakoze rugosu. Yee. Nga wale ya kutiko. Kwa zika wandi. Ariko se waruzi n'ikindi? Eh, uyu munsi urabona urwandiko rw'ishimwe ry'ibihumbi 10 byiyongereye ku mushahara wawe buri kwezi. Koko? Eh, uramenye ariko ma hageze uwo bimenye bitarasohoka nawe ngatoye. Humure rwose. Aho retekeka. Urakoze cyane. Ngahirirwa. Iyo urumva se hari cyo naguhisha. Wirirwa akazi keza. Ikigali nahazanyisha wa koko. Kushimwa ku kazi, kwabana neza. Bahimba na mupfasoni barampagije bombi muri kapitali. Ni inshuti koko. Ariko se mupfasoni amundirikira. Imana ikomeze ibifashemo. Ariko se. Bahimba nzamushakira ihehe kato. Ndamuha ifoto yanjye. Iherekejwe n'udutambaro twiza two gutegura. Telefoni. Alo, kontabilite ya majerwa. Alo, Karoli. Karoli. Uraho neza Karoli. Mwana kutu. Amakuru yawe. Ariko Karoli. Twari dusezeranye ngiki? Bwose mbabariye nibishoboka. Nakubwiye igihe nzaza iri wawe ubifate. Nta gikomeye gihari. Nawe ntugakabye. Umugore wawe yagiye anterurwa ngo namuteje ibitega uramwirukana. None rero nawe urashaka kubyemeza. Sinza rwose. Ariko gukurikiza amasezerano twahanye. Udashaka kugira iwanjye nuko utankunda. Ngiye gukunda amahoro ya ndibuza wawe nyuma y'akazi. Urakoze. Abo bashyize se ni bangahe ngo mbitegurira. Eh. Uzi n'ikindi se? Mfite agakuru keza nza kukubwira. Aha. Umva. Maze kubona urwandiko ruvuye mu buyobozi bukuru bwa Majerwa ko bampaye ishimwe ry'amafaranga 10,000. Eh, byanyereye ku mushahara wanjye w'ukwezi. Urakoze. Iwirirwe, ubwo ndabategereza ariko ndabitegura byabi nimuze mwabigikuyemo. Eh, ahubwo wa mwana umuzane. Ubone se njye zamurera ariko. Ngaho, naha ni mugoro. Ahimbagira amahirwe rwose. Ukazi n'ingenzi. N'umugore wanjye akora nawe n'ingenzi. Iyo natabe n'umurungu nari kuzapfa n'imbwa. Mu mezi make imishahara yacu izajya ihurira hamwe. Ariko umugore wo kurya gusa tukamenyera kubona amaruzi tuba mwihanganye. Reka da! Ahubwo Imana irankunda. Amakuru ni meza. Meza rwose. Nazimane ndikise. Sugira ngo hari icyo nkeneye gufata.
urahagije wenyine urumvise ko iyo mubonye nererwa neza uyu munsi byakugendekeye bitera nibwo wabonye se wabereye uyu munsi urabizi niwo mpitara n'icyama nta kibazo na primus niwe wambwiye ko ari kukunda niko ngo uhitiyemo wamenye icyo nkunda rwose aza ntagushakira ahubwo bose bamenye icyo nkunda ese uzagifata neza yi gufata neza se uvuga umenye icyo nkunda hakiri kare komera kuri uwo mugambi nsanze nkwereka primus nta kibazo yego ye akeye tegerwa yee aragenda neza karapfutse ntibyo da ntibyo tuzi ko we tugiye kuzabana karamata urumva hari urwagwa rwiza urubita gutunda uzajya umpaturwa narukura igihe cyose ngeze mu cyaro uzajya ushaka nirutaba kandi ujya umpa byeri iyi pirimusi rero nta kibazo inzoga nzajya nshaka uzajya uzimpa rukundo kubwishyu nawe butunda se shenge ntawayibonaga ntabwo upfa kuboneka uryoherwe urakoze wamubyeyi rwose usukire wikorera ka pirimusi ugeze aho nkunda rwose yewe ndayinywaye yamureshya mugeni garashize uzi ko useka uba rero karolina ndakumva kinzanye yakubwira ko ejo nari iwanyu rwose iwacu ngo mutashye kuki utabimbwiye nabonye n'abasaza n'abakecuru rwose baraho rwose bameze neza ngira sinari kuba gutumaho de uri umwana mubi rwose naribye ntabwo ari ububi ni amashyushyu reka igihe kirandengana ahubwo nagize n'amahirwe mpahurira na mukimbiri baraho se baraho ubwo nahise mugezaho iyo nkuru hari ufite ubwoba mbese ngo ko bazakugaya reka da ndakurahiye ahubwo barishimye cyane ntiwareba n'ababyeyi bayifashe neza cyane koko tariki barayemeye ngo ndetse ngo ni n'amahirwe akazuba kazaba kamaze kuva maze rero ndakumva ndifuza ko twakora porogaramu porogaramu y'ubukwe ukambwira umubare wa mbese waba uzatumira ntakurikije gisa ndabamenye dore ya minisiteri yacu ni ngari kandi ifite n'amacuti menshi ayakoze gushyuhaguza abaturanyi bo gusinza abaturanyi ubona ko ubujije n'ibyo wakoze aba babyeyi se barahura ababyeyi baraho ikimbiri se yari yaje gukora iki simbizi twarahuriye kandi se n'abaje kumaza narivutaga na madamu we bari kumwe bo bari kumwe ahubwo banayifunguyeho agasozi kamanutse nka ubwo nawe wakwiyiziriza nyine reka yewe ubwire bameze neza ntiwareba rwose bamukimbiri bameze neza rwose yee ngo bari bafite ka konji ahubwo ngo bazaza ino uzabashyize ngo bazaza ryari baza ngo bazaza ejo bundi ejo bundi ariko se ngaho yewe ndumvise wabagira icyo nyibwira iyo mpapuro uzagukeneye nibyo bibabaje ibyacu ndumva nzakenera nka 50 gusa zizaba zihagije ese wowe mwana ko mutamuzanye uragira ngo ngere kugenda utandire ibiryo kandi nakwiteguye rero ko utinya kuza iwanjye nanjye niko ntinya kuza kurya iwawe ntiwari ubizi ariko karobe uzi ko bavuga ko ntagukunda ninde ubivuga ahubwo ni nkunda amafaranga koko sinzi ukuntu hameze rwose abantu baterura ubwo urabizi nawe ese wabyishinga maze rero nkubwire nawe rwose niba nkunda ntuzongere kungaburira tutarasezerana nushaka ko tuzajya dusangira tuzajya uzi tujye muri hoteli ibintu biriho ntajya bitwaye noneho tubyihorere nta kibazo ko karafite rwose ariko se karo mama we ndifuza ko tuzajyana imuhira iwacu nanjye nkumva ko papa yabyakiriye iyo zari igikomeye kirimo reka nitubura guhitaza aba mukimbiri tuzajye kuwa gatandatu tukagukira ikibazo imodoka irahari kandi nishya twazarayise wabonye ari habi cyane ku buryo se utaharara aya ntabwo ari habi ariko gusa kuri ako hasi uko utararonga umukobwa wawe burya bitera isoni cyane ku bagabo reka ibyo byagirwaga n'abakera bangaga kurya ubukwe bubisi yewe ntabwo kurara ari ngombwa urumva tuzagenda tugaruke dufite imodoka zirumva ariyo zaba ntira nta kibazo ariko dushobora no kugenda tukagaruka da rwose karo ndakumva rwose ko numvise ko umuntu umwe ariho yegamye none yazanura agahinda afite urugo rw'abamu papa yanze kuko amujyane n'umwana iwabo da ariko abandi bavuga ko nguko ari ukuwuteka ngo ntazamugaruze waba we kwibeshya ko abantu iwo ahubwo uzi n'ibindi namara kumenya ko nasabye azahita afata neza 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 ibyo yewe tekora cyo
ndabona kamanza ngo ari mpamba ndabona umusikiyo ariko nasize cyane pe ndabona umusikiyo kandi uba kapfuri muzika atangiye kundongora gatse si kandi ngiri kandi arushye ndabona mwije ndahinga ntahe Sinari ngiye kubitinya ngo ngahafite umugore wasezeranye ariko byari kunshimisha yandongora atarigeze kubyara bariya abana be buriya ntibazankunda ndabizi na rimwe ariko ngomba kubyihanganira kandi nibinanira nzabamenyesha azabe baza kudutemagura barabaye abagabo mbega bagwa igira hino mubaza yego ndabumva kunumvise abantu bavuga ngo wirirwa utukana na Harerimana nibyo ntabwo ari igihe cyose da ariko bibaho rimwe na rimwe kuki utabimbwiye urashaka ko azagutesha umutwe ukansigira akazi aho uzi ko ari wowe urunyubakiye abana banjye se bo nta kibazo bagutera oya erega bariye baba bamerewe neza ntibarushya iyo usibye gusiba Harerimana bavuye mu ishuri nibo babasaza na Mukamana se nawe nuko yewe oya Mukamana akunda abana cyane ashaka kubakinisha ashaka kubaheka naho Harerimana aragatsindwa uzi ko aza gukubita aravuga ko amaherezo nyina azagaruka uko nyina azagaruka birashoboka da none se ko yahabyaye ntazagaruka da si igitangaza arabiririmba buri munsi rero ariko Harerimana niyongera gukosa uzajya umbwira umukosa arakiri muto uzi ko igiti kigororwa kikiri gito aha yewe gukosora Harerimana ntibyoroshye ni umwana mubi cyane bazahana mu rushye upfa kutazajya umurega ibinyoma naho ubundi kutamukosora si byiza ejo wasanga bavuga ko ari umwana utarezwe na nyina twirirwa twirirwa iki ko ntawe ugiye kunduru induru y'akabagwira na Harerimana muri uru rugo reka ngo Harerimana agiye kumenesha akabagwira amumenesha ate wabibwirwa na kabagwira njye mbivuza wagira ngo ni bya nyina wundi ukaba ngo Harerimana asigaye amena ibiryo akubita abana amenagura ibintu none akabagore yansezeho udashaka undi mukozi we ku kwezi azigendera aho urumva nari maze kwagirwa intonganyi n'ubu none iyo mbwa yongeye kujunjira mu mazo koko ni ishyano turabonanye ajye nge uramenye ntukubita umwana igitsure kirahagije inkoni ntirera kabagwira namubujije kugenda namuhendahenze namubwiye yuko uwo mwana tuzamuhana agiye twaba abandi ko yakoraga akazi k'abantu babiri nyuma ye akaba n'umuboyi urabizi ikibi ni ukumukubita ubusa ndawuburanisha mbaze na mushikiwe nisanga aribyo ndamukubita ahubwo mwite aha uramenye utihekura ahubwo reka turebe kabagurira ko hari icyo yatunganije turebe ko twajya ku meza kugira ngo ndanayimeye aho ukagira impano iyo nkuru ifite umugongo rwose nimaze iminsi nifitiye amahoro ni akaga nako reka tujye kureba uko byifashe Ikuri hasi ntishyushya biti cyane Ubanyiza urupfu
baranga burira bagahindukira bakamimena utari nuko bakajya guhamagara papa ngo nazare ntatuma rero hari ikintu mvuga ubwo nawe agahita akubita nta kindi kandi bamubwiye bayatemeye maze gatahana ibibando nuko namara kuva ku ishuri akankubita iminsi niyo niyo mike yakuntarya si ariko ngo nta rufunguzo afite uyu yandi ufite isakoshi yawe kandi aho ngo ndurebe ntitangaza ngo urasaye ubukasha mufashe ibyo mufashe mufata abanze amwe ka fanta ndashaka gutumira itonde
Uni mwa mwaka ili mwana. Uyu mwana kandi azana ni rwose. Niko sha wakoze iki? Ati mukoze. Ari mwana wakoze iki? Ati. Cha. Nako ndagukubita imbere ya mwarimu. Fujiro. Ni akaga rwose. Ndagukubita byanze rwose. Uramenye ariko no kubita umwana ku shuri si byiza. Oya. Oya ndiri foka. Nako ni kimwe imbere. Tomo kaza. Ndagushanya ndiza gutucu. Cha. Uyu munsi tona na byanze rwose. Nako inda ndiyeresha. Tona ni imbere ya mwarimu nakubita. Kwari mwana naragowe koko buriya tata nabona ko nyica n'uyu munsi aranyica nk'akabuza ngira inzara umugore wa ntera ngira imivumo ye ubuse nzabikirana inkuri za buri munsi inzara ariko mukuru mami yatambyara natuma afite akagahinda n'uyu mubabaro ubuse ngane yuko aho nkukiye hose aha nkuzi ingoyi ngiye muri nyabarongo pe ngiye muri nyabarongo ndebe ko ntaza kwamvana ariko se ninjya muri nyabarongo uriya mugore akabimenya ko azakoresha umunsi mukuru umutindi wahoraga ambwira ko nzamuzungura niyumva ko napfuye ntazishima se buriya ariko se mama we nabyumva azabyifata amate akabuza nawe aziyahura nubwo akimwe bwose ntabwo araburara ngo abwirirwe namusanze ntacyo tata nazajya ahansanga nzajya mwihisha komera bwana direte aza humbekara na mahoro ntabwo duherukanye rwose eh eh ni mukomera mukomera kandi ko kanyu none nari mbitabye eh amugize neza ibyo ni eh nibyo icyo nari nabatumirije nagira ngomba menyeshe ko umwana wanyu agiye kwicwa n'inzara eh eh muri uko mwaka wa mbere kugeza mu gatandatu eh hari imana yabaguwa mbere abizi rwose yarabizi abizi ejo bundi mu wa karindwi mwabonye uko aba 18 bitewe n'iki mbaze kubaza none muri iki gihembwe cya kabiri cyo ashobora kuza wa nyuma asigaye atemba kubera inzara yarubizi kuko umubare wanjye wabuze ibiryo koko natwe nibyo kintu twibaza kikatuyobera padirite ko inzara yakurikira n'abandi koko ntabwo nyumva rwose padirite reka tumuhe imbuzi umukati na fanta ntibishoboka yigeze bikubita ku kibuga intumo y'icyuramurenga akinaraga n'abandi bana baramvuruza nje rwose nsanga umwana yumye akaga rwose arwara rwose yanyobera rwose ndavuga nti ntaye ntabwo ari byo rwose mpitamo kwandikira urwandiko rwose ngo uze mbigusobanuze ugerageze uhindure ukurikirana umwana wawe numva rwose nagiye bindenze ubwenge ibyo ngibyo nibyo nakubwiraga nagira ngo ukurikirane umwana kuko ashobora kubaca mu myanya ntoki ngo hasi n'inzara bibaye inshuro ebyiri da inshuro ebyiri ahubwo noneho n'uyu munsi nta n'uwagarutse sinzi uko byagenze mwari ntacyo navuga rwose mbabare rwose ngiye kubikurikiranya hafi ntibirongera no kwako ndabigusabye rwose urakoze kwimenyesha ngaho rwose maze mwirirwe rwose yee ngaho mwirirwe mwirirwe yee wirirwe bwana direkite ntaka kaga rwose yee kibazo babwira akaba rwose mwana wanjye ndumva andiye mu nda rwose biriya bintu mwana amaze kumbwira bintu y'agahinda rwose uzumva ko umwana wanjye atugwa hasi n'inzara nasangaye biriya bintu se kuko karina yaba abizi aya sinamuriraho umwaka uteze umugore wanjye ibyo ntiyabigira ntibishoboka umwana agomba kuba ari icyapfa n'ikiriya kiyaya byanze bikunze yaba karolina umwana aba arapfuye iteka simbuza kumukubita ubuse koko umukino wuhe niba ngize amahirwe yo kumubona noneho ejo nzamujyana ikabgayi ngo hari ishuri ry'abana bacumbikire maze muhishire
numvise karo nakomeye kumwayo da maze mu kiruko nzajya nsangira nawe kubundetse azajya aza kumeza hamwe nanjye natwe oya ibyo zirabyara nivumera hamwe niyo mvura nk'imbwa koko nakaka nuko bose bari bamaze kumenya amakuru yanjye kuko data yabaye igisimba cyane bose baramumenye nuko mutekereje imigambi nari mfite ampa amafaranga ya taxi aranyobora nuko ndaza mwana wawe wari ufite imigambi iki se yewe akira agatobe n'utuneke uha agatima nyabusa nakoze aho ngira usome maze untekerereza amakuru yawe turaho rya na kaneke murakoze wowe wangarakarirwa na mukasi nagize ibyago mu minsi mike ubundi nari meze neza ngomba kuba narateranijwe n'umuyaya wacu mupfikize tugeze kuganira nuko mbwira ko nindangiza amashuri wowe nzakubakira inzu nziza cyane kuva uwo munsi Karine yatangiye kundeba nabi kuvuga mpindura umwana mubi papa hazi yakankubita ngo nakubise abana reka Karine akaza kunkiza kandi ari umaze kumunteranyaho ari umaze kumbeshyera bakambeshyera ngo bampe ibiryo nkabimena yewe narakoma ngo barangaburira nkabyanga ibyo nibyo yavugaga none kuva ejo natangiye kugwa mu ishuri induru zikavuga ngo urwaye igicuti nuko nkabona maze kwitura hasi nkabona hose haratukura sinamenye imyaka igihe nituriye hasi najyaga kubona nkabona mwarimu arasuka fanta mu kanwa mwana wa rekera wowe ukomeza kuntera agahinda ako nsanga mwese gato ka mukamana se ko kameze gato yewe ko kameze neza no kugira ngo mbe nkiriho niko mbikesha kakoraga uko gashoboye kagahisha ibiryo kakabimwa bose bamaze gusinzira ku manywa ho ntikabishoboraga narabwirirwaga cyakora ntukagirire impungenge ko ntabwo wakanga hari n'umwana wabo udashobora kurya badasangiye humura rero mbe ntacyo azaba keretse niba muhinduka nyuma nk'uko nanjye bampindutse umunsi umwe ese mwana wa ko nari narumvise ko aho uhungiye hose isaha guteraka kugeza imuhira yakunogeje none yakunsinda mu maso ndaguhisha hehe wa mubyeyi w'ineza yambwiye ko ari nk'umuntu wawe uri bugande arahari yakunneho rero ambwira ko nta kindi ashobora kukumarira yanambwiye ko ngo mufitanye n'amasano burya tugira ibyo dupfana ngo uzaza guha amafaranga rero azatugezeho twembi kandi ngo usanzwe wowe unajyayo maze ngo muzashakireyo n'ishuri none rero ejo uzagenda yaguhe nayaguha tuzagenda ejo bundi kuko papa amenya ko ndi hano noneho yanyica ndifuza kumuhunga tukazahura nta mugabo cyangwa se nazaga mu mahanga akanezerwa mwana wa urashaka kujya mu mahanga none reka nsubireyo nigire muri nyabarongo niho uwineza yasanze ngiye kujya maze unezerwe mwana wa sinagutera agahinda ejo nzajyayo he tugira imana akayaduha nzakugezayo uwampa ngo mvi n'amahoro gusa papa ataramenye ko ndi hano naho kwiga byihorere kuko navuye mu wa mbere kugeza mu mwaka wa gatandatu ntabwo ubizi ndabizi
ejo rero nuramukugiye uzanyere ku ishuri ubaririza umwaka wa gatanu B, maze umenyeshe Kamukamana ko ndiho kandi ukabwira ko uzanjyana i Bugande. Uzahanyura umaze kubonana n'Uwineza utazamubura ukabwira umwana impuhwe. Ariko mama, Uwineza mupfana iki? Kuri Uwineza ni nyoko wanyu, umukecuru we yavaga inda imwe na mama. Ubanza ari nawe bakurikiranaga. Mama, uzi ukuntu Karoli nari umugome? Ubwo nagiye ubibwirwa. Iyo nabaga ndi kumwe nawe, urumva ashaka kunyumvisha. Yarebaga hatuma Kamukamana, maze akanyegera akanshunaguza ngo ndapfa ntacyo nimarenda umwana mubi. Kugeza ubwo ashiriye mu maso. Papa yaza rero kagatangaza raporo zitafashije, ubwo nanjye katagira ngo akubitwa. Akaza yirukanka akamusomera akamusaba imbabazi da. Wamubona ute umubyeyi hano? Iyo umubwira muzi kukurusha, uzi inkoni yankubitishije. Urya murozi, mwihorere Imana izamuhemba. Mwana wa, uzi ko yanteje ibitega. Ibitega? Maze akabwira se ko byahageze, nuko se akaza nk'iyagatera akankubita akantoza. Akanjugunya hanze, none nkaba narabaye igishuba ziko kandi nari umubyeyi umerewe neza. Mwana wa, mwihorere. Yewe nari mbonye mukuze, mfite ubwoba ko Mukamana atazamuhonoka. Wowe n'uba nibandi ntacyo bizaba bitwaye. Oya, kumara ntabwo bizaba bibandi. Reka ejo nzajye gushaka utwo dufaranga, maze nzaguhungisha inzara iwe wazongera kubuza amahoro. Mukamana nawe nzamubwira azaba atoroke, nawe nzamujyane kwa nyina wawe. Oya mama, oya. Uzamugira iyo nama wamenye ko amerewe nabi. Kuko dushobora kujya kwa mama wacu twese, ugasanga atashobora kuturwanaho, tukabura intama n'ibyuma. Mwana wa, sikuzi ubwenge. Siko ibyo ntigeze mbitekereza. Mama, reka nabaye nk'imfubyi. Uwo mu bantu bagize ibyago nanjye ndimo. Mwana wa, ibyo byihorere. Reka njye gushaka icyo turarira. Nze ngufashe se. Reka byihorere ndabyikorera. Ngira Rom nari aho neza igu bituko kona kumenye nikewe umunyeshuri wanyu arera Imana Prosper Prosper umwe mwajyaga muhembuza kafanta yo Prosper rosha rosha n'amahoro uzi ko washaje muraho neza ndo muraho rosha Ashaje sha, ngana? Ndarukuze cyane. Wabaga hehe ko nina mfite umugongo ko wapfuye ra? Yewe, narapfuye. Ko ni ndabikubwiye? Yego sha, so nta hantu atagushakiye. Yewe, yatanze n'amatangazo hose. Cyangwa ngo kwa nyoko araguheba. Bishoboka. Yewe, ntawe ngo atageze kandi hashize imyaka myinshi. Buri wese yemeza kuko utakibaho. Cyakora kuko hashize imyaka myinshi burya mama yanjyanye i Bugande. Mwaje kujya i Bugande no burya? Subira mu mwaka wa kane ubwo ntangira kwiga icyongereza. Umwaka wa kane nawurangije ndi wa gatanu. Wa gatanu? Bitewe n'uko nyine icyongereza ntabwo nari ngize jyewe. Ndabizi kandi nuko biga mu cyongereza. Nuko nari nsanzwe mba uwa mbere. Ku mwaka wa gatanu nawurangije ndi uwa mbere. Umwaka wa gatanu. Nundi ari umuhanga kuko nuko bansimbukisha umwaka wa gatandatu mpita njya muri segonderi muri koleji. Muri koleji bayita koleji iyo ngiyo. Nuko nyirangiza bitanguye imyaka irindwi da sindira kujya muri kaminuza ahitwa i Makerere. Ndahari i Makerere ndahazi. Yewe ujya uhumva ndahazi rwose. Mpigize no kujyayo. Ubu rero mwarimu mama ndukanye impamyabushobozi yanditse by'ubutegetsi na politiki koko. Ndasha enda rwose mpande ishimwe pe. Murakoze cyane mpaye imvune cyane rwose. Nuko nuko murakoze. Ariko se ntabwo mwamenya amakuru ya papa? Yewe sha se yataye umurongo. Yabaye ndetse n'ingwiza murongo. Ibintu bye byose byaragurishijwe cyamunara. Amazu, amamodoka. Yewe ndetse n'umugore bigeze kumunyuzamo. Ko?
Karolina fungwa? Yara funzwe da ahubwo agotswe. Agotswe ngo namusaza ukomeye. Eh. Oh. Ibyo kwa so. Ugere kwabyibona rwose. Yarakomeye. Eh? Ntimwamenya se aho yaba yariherekeje. Yewe, sinabikubeshye. Ariko rero ngo agomba kuba mu isambu ye ngo uri ahantu hitwa Irubungo. Irubungo? Eh, ngo niyo nyine bataguze. Kose mwari? Ndakumva sha. Kose sitigeze? Ntabwo mwaza tukajya kureba icyo dufata cyo kunywa? Kose sha Prosper. Uko ni wowe ugiye kunzimanira nk'aho atari iyo usanze? Reka burya no kutamenya ino nabyo birimo. Basha ni ugutera impungenge. Ubuse amafaranga wayakwihiye. Rwose ndibuka ineza mwangiriye. Ndibuka cya gihe nitura hasi ubwama ka Fanta. Ibyo ni ibyashize. Ntabwo nigeze nkwibagirwa nyine. Nayo by'amafaranga yabonekaga muri kaminuza baduhaga amafaranga. Ye kandi koko. Uko nkazigama. Reka navuye ino mfite imyaka 15. Ntabwo turamaze kuba umugabo. Ni umugabo koko. Ntawakumenya rwose. Wabaye ikintu rwose cy'igisakara. Nuko nuko. Nagiye nibikira duke. Nari nzi ko nindangiza. Nzagaruka gukora ino. Kandi nakekaga ko nzabona akazi bingoye. Kuko atari leta y'iwacu yanyohereje. Ntikintu cyane. Prosper. Ngiye kubona. Ayo mafaranga akomeza yirwanisha. Sibyo? Ayo byari icyakazi byo? Ndabigufashamo. Koko? Rwose. Ubwire diporome nziza. Abantu nkawe leta irabakeneye. Rwose. Ejo akazi uzaba wakabonye kandi keza. Koko? Pe! Nari. Uzi kumbashimira. Murakoze cyane. Prosper. Nta uri umugabo rwose. Ko muri ari nzakurwana. Ndabyemeye. Pe! Ngwino njye kubona. Ujya kwakira sha mwene aso wowe sha uranyakira usanze inangaha reka mwagiriye neza cyane eeeh Kigali nuko yabaye eeeh uwo ni ndetse kandi komande uraho umwana wa uraho umusa uraho ma yego urakiyeza agatere mwiki murakoze cyane yego ye ariko ntugire ngo ndakwirengagije si nkumenye rwose ntabwo munzi koko ngo nyirengagiza nuruti Kigali hari umuntu wandangiye kumushaka kugurisha isambu yanyu none nari nibyo nari nje kureba uwo muntu se kandi nuwe kuko dushaka kugurisha isambu yacu yakubwiye ko nitwa nde yambwiye ko witwa Karori Bahimba Karori Bahimba yewe yakubeshye rwose ataka kuvu se data sinzi icyo mupfa ese usoma ku kagwa ngo nguhe hupe niba kadakomeye ndasomaho nta kibazo ni gakomeye cyane karori karori ni enda hano twabonye umushyitsi wadusuye uraho mukecuru muraho keza kuse iteka ryose rebera ka gacuma umenihera umwana naho ubundi wo yakubeshye rwose nta sambu ngurisha agataka ko wakikuraho kureba aho ngeze mu zabukuru mvuga ngarwanwaho nande ntuhirime mumugitaho muraturuje iki mwana we mu mujyi hameze neza cyakora usibye icyokere cyari gusa cyakora nibyise imvura iranyaruka ikagwa nuko tukabona amafu mwakira nuko
yewe ndagerageza rwose umva ko akakaba kamenyeka ariko karoroshye bekuru kwakwa sinakurahiye ko utarushobora ko ngerageze rukunanira rwose ntacyo turakunaniye yaramaze mwashyizemo oya niko kabasaza gahe tugeze mu zabukuru akira ntabwo ntabwo ashobora cyane ni akacu ariko uyu mwana ko nsiye mu jisho umwana nsiye mu jisho rwose hari aho umwaba mwarambonye yewe ndabona amaso ataraye umugore urarondogora uyu mwana umuzihe rwose ndumva ariko agomba ko hari aho namubonye wambwiye ngo uvuye i Kigali Kigali ni iwanyu oya kuhakorera gusa uhakorera iki ndi umucuruzi ariko umucuruzi ukiri muto ucururiza ahagana he ku Kigali numva nanjye nayibayemo Kigali wayibayemo ucururiza ku Muhima harya hafi y'isoko rya Nyabugogo hariya harebana na za jari noneho rero ubwo nsanze atari byo reka mfite akazi kenshi reka mbike abantu nsubireyo uwo muntu yaba abeshye rwose ntasambugurisha ngaho ngaho mugire urugendo rwiza ngaho namukera niko karo ya mwana wabonye asa nande ndabuze banyu ndabuze kata ntawe nabonye basi uriya mwana ntibwoba uriya mwana nabonye asa n'umusaza kandi umusaza so nabonye asa na so kandi hari imana yasaga na sekuru ntugire ngo ndagutuhuriye ariko natabare imana usangaye teteka se wagitetutu ari imana wamushyize nakababwira wawe ntuhazi ubu ndinda kurindagira niya abo biganaga bose si abategetsi kababwira bakandagiza ubarihe ushobora se gutuma nkora isano sinzongere kumuvuga ari imana kandi ari we wabyize ndende nyamara nibyo ndabona asa nawe nakubise bigire kugira ngo n'uriya mwana w'umunyarwanda wari umbyutse muraho urimo abana yee muraho muraho nangu muraho mukecuru uraho umwana wawe yego ese akuzwe iteka ryose tambuka wicare dore ngaho aka gatebe nuko murakoze umwana wawe ntugire ngo ndakwirengagije ariko sinakumenye mama niharere imana umwana wawe yoo umwana wawe ni wowe nayobewe haguruka twongere turamukanye hobe yeza akuzwe hobe uraho ndaho uracyariho ese nuko wabaye umwana wanjye reka imiruho yaranyishe nuko nabaye niko ye erega ni mu gihe naringize ngo ni umunyeshuri wigana na Mukamana hari igihe ajya abantuma niko se mwana wa kuruguye kuki se utatwandikiye ntabwo usanze uruhisho reka ntacyo bitwaye naje nitwaje impamba naho ibyo kuvuga kubandikira nanze kwandika mvuga igihe nzazira kuko natinyaga ko wa mugore wa papa yabimenya ugasanga mbuze amahoro ese hano hafi ntahantu haba akabyiri yewe hano imbere y'irembo hari umwana uzicuruza arahenda ariko icupa agurisha ijana oya ntacyo bitwaye akira amafaranga dore n'ibihumbi bitanu bitanu ndabibona ugende uzane akagaziye
urumva ubwo barakugarurira ngahe mwana wa sugiye kongera nka mukaso wavuze ngo kuki Karoli yari yararongoye kira gicucu kitize reka ngendure arayo wanyiva ihutinyuti rambaga mama na hana sigaye koko iyi mihanda atuyemo sibyo zatinda ntabona akazi cyangwa ngo utabona akazi vuba gusa aba nzahubaka inzu nziza cyane maze Karoli nazashikemwe none rega nimutinze uzana umwakire nituye ntabwo iremereye dore n'amafaranga bangaruriye ngaho reba ko hari ayo banyibye reka ndebe ko ari byo harya ngo icupa n'ijana aho ntiwagize ngo ndi nka seko nziza yewe nibyo koko ariko imana ihora ihoze ye ntabwo reka ngo uyu mwana imfura yanjye se mama ndamenya nawe ndafunguza amenyo ntacyo ngaho ufungura agera mu banza mwana wa soma ari wowe ni wowe ufite inyota muragira nawe soni ntugaheruka kera ugaheruka ukiva kwa papa mvaga nawe ugaheruka mu kiyovu mbega byera ukuntu isigaye iryoshye ubwo ni ukuyiheruka kera karolina yankura amata ku munwa arakamara inka niko se mwana wa ntekerereza amakuru yawe wararangije se mama ntiwavunikiye ubusa burya amasengesho yawe ntabwo apfuye ubusa impamyabushobozi y'ikirenga ndayikukanye nguhaye impundu mwana wa burya nagiye mbyiyemeje urarangije ndarangije wende ndi makuru nushaka kuyihorera iyo nkuru yonyine iranshimishije rwose mwana wa ko nibuka cya gicuku mwana wa tugenda dufite ubwoba ngo sara dutangira imana ishimwe rwose burya rero ubu wamaze kugenda nuko nsigana n'ubwo wabwo kutazagira ino nyuma haje umuntu arampumuriza ambwira ko ageze mu rugo amahoro mwana wa natwe no turaho nta mahoro nuko hagize n'amahirwe mushiki wabona amashuri ibyo ndabizi iyo atayabona none se aba yarapfuye uzi ko bagize ingorane ingorane iki iwacu mushiki wawe ntiyabikwandikiye kwa so hanyuze babi ubu nseko nziza ntawe arikorera nkanjye nijya nkozi y'ibibi uzi ko ngo yakoraga ahantu hakomeye ndabizi akaba ari we ngo wacungaga amafaranga yawe hitwaga muri majerwa nanubu kandi ubanza ari nuko yigisha so kunywa bombi bahinduka abasinzi ibintu byabo byose bitezwa cyamunara ngo barananiwe kwishyura banki akagore baragafunga kaje gukizwa na mukimbere dore ko asigaye ari porokireri mukimbere nuko ngo yemera ko azamwishyurira ndabyumva iyo arekaga kumva ko gakenya ubwo ntibyatinze umugabo wabaye ingwizamurongo ga ubu ngo bari muri ya sambu yabo iri irubungu niko turacyahibuka mama sibyo ko nanze kubikubwira ubu njya numvuyeyo mvuyeyo rubungu mvuyeyo ntaso nujya kuramutsa Karoli ntutahandamutsa reka ntabwo nanyujijwe n'urukumbuzi ahubwo nanyujijwe no kubarura kuko narakariye mukamana ntabwo yigeze ambwira amakuru yabo nanyuze no ku ishuri hamwe nikaga wa mwarimu niwe wantekereje ibyabo niwe wabimbwiye ni ukugira amatsiko mfata ipikipiki njya kureba ukuntu bameze ingezayo cyakora navuyeyo bombi batamenye da nta n'umwe wigeze amenya yaba papa cyangwa Karolina ariko umugore
nabonaga nyitegereza cyane. None ntiwawarayeyo? Oya, kandi nkubwira ko nagezeyo uyu munsi nahamaze akanya gato ubundi ndabasezeraho ndizira. Cyakora barahuda nabonye inseko nziza yacuyutse afite amaga ku ntoki. Yewe papa, uzi ukuntu asigaye ameze? Ni agasaza akangakaruka kuri nyine. Yabaye kose uzi ukuntu yaturiye? Niyumve, uzambwira ngo ninjye kubaka butike iwacu koko? Hejuru y'amafaranga 500,000 itiki yarampaye. Bishoboka. Nibumve, ukandagira agahungu ntaho nyora. Mwana, Imana ntirenganya ko. Imana ntirenganya.